Oya mutabare we. Usuri kwigwengeza kuri. Ndaruhekenye we. Man, aba bagabo baramara ubu. Bon appétit. Ndani kumva ko biryoshye. Okay, ngaho bon appétit. Mwebwe ewa. Cyakora cyo mugiye kurwara umusinziro. Ariko se mwana ugiye gukuba kabera kuvuga ariko. Burya shawariye bino bigo byo. Amaki. Hey. Nuko ye. Mega we. Papa Man, mureke tujyambere. Mumeze mute se ko mwatangiye kurya mbere y'abandi bantu. Mwese mugiye kurya. Katwabyibagiwe. Mwa Yesu uri gutera umugongo kamera. We ibiryo ni urabirya. Shaka umuhimba wawe. Niba utari burya abandi bararya. Se we ari kubibwirana. Yesu Kristo. Mwamenye ko turi kuri kamera. Yesu dufate twese. Yawe mujye kurisha intoki. None se wako mubaye amata mutansuki. Ntabwo mukwiye kumakeya. Man, aba bagabo baramara ubu. Bon appétit. Ndani kumva ko biryoshye. Okay, ngaho bon appétit. Mwebwe ewa. Tugiye kureba abantu bari mu mara. Izina rya Yesu Imana rya Yesu. Amen. Bedi yawe witonde kuza ntabwo twahaga buriya. Sari kuza ajya hehe. Bedi suza abantu kuri kamera. Anyujurije. Zuza neza. Shamana wabikora. None se rwa rusenda ruri. Okay, urusenda wa Adeli rwa rusenda genda urusha. Mwese nge ntabwo njya. Adeli urusenda ruri. Ubugari bw'abagabo. Ubu bugari ni ubw'abagabo. Nta mukobwa ubw'ubugari. Cyakora cyo mugiye kurwara umusinziro. Ariko se mwana ugiye gukuba kabera kuvuga ariko. Burya shawariye bino bigo byo. Umuntu arya icyo ashaka. Ko ntari buhaye. Urakukuraho gake cyane. Koko. Nawe ugira akasi ubugari. Mbwira bwikatire. No. Ugiye gukatisha inuza bakatisha. Yeee! Se muri mu gukora. Zagishaka abayo bakatire. Hello guys, mana we. Mana we sobaye. Mbogo ya mata. Maze rero muri kumbangamira. Reka ndehere mama ubugari. Mama ngo nabagore. Nagaru gutyo Sana hano. Wow. Shaman. Bino biryo biraryoshye. Harimo n'inyama. Igozwa harimo inyama. Barya bazita. Zabarimo. Barane z'abapolisi. Cheers. Iyi saha nuko muyireba uko ntabwo ari nini ntabwo hari ibiryo byinshi nanda nini. Wazanye urwo rusenda. Mama baretse tugasangira ubundi. Ibyo se biribwe nawe. Icyo gihe utari kurya. Mara uko utakoze ugatuma mbura peti. Natanye baceceka. N'uyobora ubire. Njema aba bantu ni batamara ibi bibiri. Barahaza. So wazanye urwo rusenda mu by'ukuri. Barahanishwa igihano cy'amezi 3. Bataje. Wazanye urwo rusenda kuri uko rwari ruri muri iyo sorori. Ezana hano. We ni abana barya urusenda. Genda rurya. Abana n'abaho ubonye aha. Ngo urusenda rutera ubushake. Ibintu byinshi. Ubashaka iki? Kukomeza kurya. Nta muntu ujya unywa inuza atarasoza kurya. None Mike ni isambure bajiyanyana. Ntabwo turebe bakangura kati. Umwana muto. Mwere kureba ibyo uri umwana mubi Mayi. Uri umwana. Yapana koko. Oya, none se. Nawe nsubize. Oya se mana abantu b'abagabo bro. We. Abantu b'abagabo. Mbega kamera bashiraho isosi. Ubugari buraryoshye. Shamura abana babe n'isuku. None se bigenze bituburishijwe n'icyo umuntu w'umugana nawe. Mbega isosi agushyiriye Jesus. Mbega. No yaroga niya. We dore mundebe isosi. Guys, murebe. Mwabantu tujye tureka gutezanya. Isosi ingana gutya ku bugari. Ndababaye. Abo se warenze. Ndababaye. Ndababaye. Nayo byo kwirya. Ndabona afata. Ugire 14 n'igihumbi. Mu gikari. Wampaye isahani ngashyiraho ibiryo ra. Wari aho ngaho. Njyewe. Wowe nyine. Ruko ndemeye pe. Njye ngiye kurya intozi. Ntabwo kwikoreza. Ubugari burarya. Ntabwo kwikoreza. Urarya umuceri. Umeze uraryoshye. Umeze bye. Wamugani ntakubeshya ubugari buraryoshye. Ni byose biraryoshye. Mwamaye ikiyiko cyangwa nishino shuri. Ibiyiko si yawe. Ya mana yanjye mwamuheruje. Oya ikiyiko wana. Mwamuheruje ariko. Ako joye icyo kiyiko wagishijomba mu biryo byanyu turetse kubeshya. Bona petrate. Guys ubugari umuceri. Asa nubwo we ibintu muri kurya nkwibona. Ade. Urusenda ruri he? Nibutse imihanda yose twagendanye mwongera agasosi. Nimuzonge kurya urusenda n'urw'abana. Mwongera agasosi. None se mu bana wibaramo? Uri umwana? Ngaho Njye si ndi umwana niyo mpamvu ndi kubabaza urusenda. Ninde hano? Adeline. Njye mwana hano bagira umwana wa sukarya. Ngwaye ibiroshye. Uramenya? Uri kubyumva? Urameze neza. Yahaze ntabwo mwari muri kumwe. Oya njye minuzi. Iki se kandi? Mwere kino kiroshye. Ndashaka agasozi. Ubu bugari mugende muburiye. Ayiwe. Ubugari se we mayi. Wariye. Se Jean muceranye gajure he. Ndashaka inyama. Mama arampamagaye. Inyama z'aba itaba mama poli. Nuza Jean. Jean muceranye gajure. Nguki? We bibiryo murabima. Umuntu uri kumbariza umuceri twariye saa 4. Ubu garogera ngo urusenda ruri he? Kandi umwana yavuze musenda. Nibaruguhereza. Urusenda n'urw'abana nyine. Aha. Umwana ninde hasi? Ariko naragenze ndabona. Ubwo uri iki? Ah buranyenye niba. Ibintu byo kunywa amata umuntu ari umwe wenyine bishatse kuvuga iki kandi. Aho nabisobanura. Ni ukamwa wenyine. Ni ukamwa wenyine. Urakamwe nyine ntabwo kamwe ni umubyeyi urakamwa. Aronsa ureze se yarabyaye. Ubwo nanjye murangiza munje. Muranzanye. Barakugize. Muranzanye. Baramugize. Nuko ye umwana wo mu matsa. Nawe agira icyakanaga. Ya matsa. Umwana wo mwitsinda. Umwana wo mwitsinda. Ayiwe. Iwe. Umuntu urava ari kumwe. Wamfashije. Ngewe. Burandasuzugura. Beri wariye. Asonda ry'ibirenjeje byombi. Ariko ye ngo bayabagire ngo nturye rya ntawe uguseka mu bantu. Nukuri ntawe. Sinjya utarakura. Reka mbabwire. Reka ngiye guhatana. Nasundi muramurenga. Asatse nk'itera story. Ikeko mu birenjeje byombi. Aho wabishira. Nasa babishira he? Ariko se mareka nkubaze uvuye ku bugari uje ku muceri. Nawe ndebe. Oya nanibeshe. Oya ngaho rya pe. Urebe ko umuceri uje kuwumutera. Oya. Umuntu wateze ibiryo ninde? Ntukara hose nafuza. Ninde? Nagikonje. Umuntu watetse ibiryo byo bino biryo ni. Ntabwo uramenye icyo bagiye. Urutoki hejuru. Umuntu watetse ibiryo yabuze. Niba binabiri. Urutoki hejuru. Ninjye. Nta muntu watetse ibiryo uri hano. Akaguru hejuru. Umuntu watetse bino biryo ni. Watetse ibiryo ni. Namanika akaboko. Manika icyapa hasi. Umuntu watetse ibi biryo nta kazi ashaka niba ushaka kumwangaja. Ibyo bintu bivemo. Njye mucugusi. Yageze yahembanye. Kamerama waje atampembye namukore namudubika mu mavuta. Ese ari wari wahemba? Urusenda. Nageze bamutetsemo ifiriti. Nanjye. Umuntu yanjye kumugurira fanta. Niyo nanjye. Urusenda. None arabuze. None bugari. Watetse ibi biryo. Bugari. Oya ariko se mwari. Se we mwariye. Beri wamba bari ukarya. Nasa ndarya nabishaka. Abo kandi we yiherereye ibyo akorera ibiryo. Imana uziko narya. Ukuntu beri Abantu bose turabizi Burani safari Narya nyina se mbayeho narya. Baratema. Reka nanjye nze n'ubwanwa. Muri kurisha intoki nanjye kurisha intoki. Uzishyira he? Uhita uhaguruka. Simaguruka. Utashiramo. Umvishe igisenda. Turabwo bujana. Umvishe igisenda. Ntabwo nakongera kurya bibi igisenda. Shama muzanye ibindi mbere. We ndavuze ngo uhindukize ari isahani. Igihe herese yicaye nyuma ye. Nawe narwo. Reka ry'ubugari. Hatambije gukaga sana. Anda ry'ubugari nibwo buryoshye. Mushireho ibiryo hano. Bitari urusenda. Umwana bwira. Ariko byari mu ntangaye. Muramwinginga yabaye iki? None ni nabaye. Bajya bavuga ngo ugabura umwe ijosi bararwana. Harona bwenga na mikese. Yego rata. Asa nagabanye ivogonye. Ndego mfite Natangiriye. Muceceke mwese mbanze. Yego we. Yego mama kurya we. Mana ngiye kurya umva mbyibuye nyashi numva byose. Umva nkubwire rero isafuriya yose ugacya urya ubukwira urya. Niko nirire. Ubwo muzi ibinankoreye. Iyi sare nayo mara yikomba. Yego. Nzongera kuguha. Ndawutundi. Urambabaje. Niba mwajimije iki? Kamera se barayizimiriza iki? Bazimye itara. Kamera ntayiriho. Kamera warya bari gukamera umuntu. Ibintu se bibaho. Warya bakureba. Badukameye. Ubwo warya uri gukamera. Batubonye mu munwa. Amahirwe nuko ntagaragara. Jise ninde se urimo ubona? Ashobora kuba n'umuntu urimo ugaragara kuko. Nta n'umuntu urimo. Ashobora. Muri zari mu ntoki. Nta muntu urimo. Arisha muri kamera ndi kwireba. Ntimunshireho. Ukurye. Ako cyakora cyo mugani se nugaca no karupo karaza. Waye wama ya mata waye. Nakamwe kaya sana ntubaze. Mereza joye. Ariko suraza guhagarara hejuru y'umuntu kutari kurwana ni. Wamaze ni. Bare nzobeye. Baruma mugure yameze banzu ugese wariye ntabwo banzu ugenge nawe tujya kurwana ari hanze. Wowe. Njewe. Rero ufite imbaraga rero turwana. Abo nk'umuntu yakubitaye mu by'ukuri. Abandi ko bakubita. Ubugana watanga ikirego ngo bagufashe ku ngufu. Yego nyine nta bafata isahani bafata he. Ntabwo ariko bana rero wasanga. We uziko abana bana rabatinganye. N'amakuru majije kuvuga. Kandi baratwemereye ubutinganyi ko baduha ubukungu. Amadorobwa bageza gutya shu. Abarikoze ngo ngiye ngo kujya gusura Korode ngo yarambabaje. Umva shu ya. Mwahita nabanza nk'ibi. Byari biducitse. Manzi urya. Kose twatatse. Saka kari gushyuhaguza mu biki. Nawe kambariza. Shunga utamike. Yego sha. Shayigira. Ayi wenda mwana kukuru. Shaka twavuga ndi umutinganye ndi gutamika umukobwa. Umusese uri we. Gahunda ikurikiye murayizi. Banamutinga ariko. Tujye vuba dukore mani muve mu biganiro. Ngo ziri gutegekana. Wowe. Inde. Wowe. Inde. Wowe Mayike. Pa wumvise. Hari uruhetse se? Pa mubwire. Umuntu batekeye ibyo bimeze bityo. Ntabwo muhita mungura yene. Mwagukubita. Bakubajije ngo ninde mwagutigira icyizere. Mwagutigira icyizere. Numvaga nta kiri bube nta. Waguhemba ikiro cy'inkonje se. Oya nawe wamuhimba irobo nukari. Wenda kanyarwa. Jese ko mtawe mwakubita. Muze turike to. Kadari ubundi nkawe urya ibyiki. Isuku se. Kwe urusenda ruranyishe. Oya mutabare we. Usuri kwigwengeza kuri. Ndaruhekenye we. Inywa amata. Wajya ngo haje. Ese bari ese ubwo yatangiye. Se umuntu ugana gukora ibintu nk'ibi. Buno wasanga yakenye kamara ruraziza. Hatu ni dutoya. Uru ntaho ruri. Arashyushye. Dore n'akandi rero. Arashyushye. Akandi kasigaye mu rugo. We mwetse ubugome mwa mama. Muri kwigira iki? Mwijoga we, mbega Brenda kure. Kandi Brenda ndabona nka Numure. Wa mutwe utangiye kunywa. Hasi hasi. Mbere ubwo umaze iki? Wabaye amazi. Ni protocole wawe se. Akira amata sheri. Ni wowe wa mbere amazi yajyanye. Mbese amata ntabwo yareba. Mbese amata ntabwo yari imbere yawe. Amazi se wasabaga. Kandebe yano mata. Ako sagereka kuzengereza abantu bite. Ongera. Ongera ihangane. Nanywe yano mata. Beri nsukira amame. Amazi. Vanga. Beri uraye amazi. Urusenda we ongera unini. Aho kajye bakinukanye. Yesu mwiza. Abantu bahungu mana yanjye. Negutse njya kureba ibaye abatarankura. Ariko kambabazi ibintu byo gukubitana gutya mwabyigiye kumuraba. Nitwaga Saratoniye. Ese wowe ntakinkunda. Nanjye nabonye inkoni. Agasaratoniye niko. Wumve ngo yagize gutya. Nzamwisukara. Iriya mbwa nyanga kubyo ni murumuna wa so nawe yegugaga ni nawe so wakinuye uzabona yabashiri. Nasubukiye busobanura ubutinganyi. No. Wigeze umuhase niba Usiko mwiza mwiki mama wiwe. Shamwandure ndahaze. Wewe ntabwo ugaciye umuntu. Hanyuma se muhaze uri kubikwaze. Ariko ujoye ko naga kwinjira mu bibazo byawe kuki winjira mu bintu by'urugo zanjye hanga. Ndeba se nimba amazi ndareba nimba wowe. None se uhaze mu nda yawe ariko ase kandi mwatangiye kurya mbere ugute mutamirire. Dore ubu ntukinduye ibikombe bitatu ahangaha by'amata. Ahangaha ahangaha. Ariko nuko ungana aho siko wakabaye ungana wakabaye ubyibushye. Ubundi ubyibushye ugiye ko twavuze abana. Nta burebure. Nanjye ndabyibushye. Mbega. Wende. Gukora aka kantu. Pepe nawe be. Tapesi. Wewe tuvuge inkuru rero, utangiye ugiye kutubwira. Mvuge inkuru. Kambabwire. Ngo hari abantu barigaga cyane. Nyuma baza guturika. Baza guturika inda nikavuze. Noneho. Nose ngunda ari. Yereka mbibwire ya story. Uri kubyumva? Kera mariage y'ubushishire. Se ko gusa tuna nabi kwivuga. Mariage y'ubushishire iki? N'inzovu. Ndeba nabi. Akore nawe uranywa nakubonye. Yesu Kristo. Akamako bitajima nanjye mwana. Ese iyi ni jira. Ese ubundi iwe kutuzi guto ariko turya ubwacu. Iyi ni jira bayifunguye. Bayifunguye. Reka numve. Irafunze. Kandi rero nuko. Ntabwo ndi arongera akamara. Mani oya. Nuko ntabwo ndi kongera kunywa. Nuko kandi ese ubundi wagize wafashe yawe. Inyi. Oya ndarushye yumve nabi. Zara numve nuko. Waheruza akagufatira se. Yayumvise kare. Kwebwe. Tubwire mariage rushishi n'inzovu. Nuko umugabo yaramemukiye. Ibintu akorera aha. Nese mariage rushishi bigenza. Tumirengira agahinda. Uwe mukobwa. Uyu nguyu. Berize. Afata telefone hariya. Nasubire birebe. Arebe iki se kandi? Nasubire birebe. Ubwo mubonye amenyo nyine. Nuko rero. Mariage y'inzovu. Kuri moto. Nuko mariage iraba. Ababyeyi barataha. Hataje. Ababyeyi rushishi n'inzovu. Barataha. Mbese ati tuguhaye umugeni. Mbese tuguhaye ngo se tuguhaye umugeni. Beri. Amen. Ati uze gutwara inzovu yawe. Ujya wumva wiyinywa. Barakubwiye ngo wumve. Ariko ubundi uri igisambo. Ntabwo dore niko Yesu yimpaye. Nuko noneho urwo rushishi. Rupo muri nimuhaye. Vugisha ukuri. Si uyihaye. Ni wowe. Ni uyihaye. Ntutinye kandi bakamukura mu ijosi. Vugisha ukuri. Amubwira ukuntu bigenza. Urayimuhaye ikura ku meza ayitereka ku meza. Arayiba. Ntangiye kuyinyunguta ayisubiza hasi. Asubiza ku meza. None se wagiye Ese urumva namugiriye. Ese urumva atanyuze mu biganza byawe. Nubwo waba utayimuhaye ukaba wayimukuye ku Inyuze mu biganza by'ameza. Inyuze mu biganza by'ameza. Ariko ibyo ko icyo gihekane byanumvishe mwakitinzeho. Ye byatsi we. Mbega ibiryo we uragahoraho. Shabu mugiye kwibagirwa akazi. Agaki? Akazi. Akazi ko tugakora karadukora. Cyabazinduye. Agapolitika. Mbese ubundi dukomeze. Iyo pataro kwisuko nkuko wahoze kuri bijoro bya rubanda. Oya ariko mba amatafari y'iwanyu. Se abantu babagabo nuko musiko muri gushitingana. Nugeze ubwo ndetse ndi umugabo wewe kiwe ndi umugabo. Patara utarabona ubugabo. Ubwo ni ko ndi umugabo. Wajya ureba ikureba joye. Wajya ureba ikureba kajya kwivanga mu bitakureba. Yewe komera nini. Amaki. Hey. Nuko yeye. Papa Man, mureke tujyambere. Uko turagutega. Abageze gutya rero. Araje kumwiza kaga kanzu, ngiye kureba Korode nabwatumba shu. Buriya umuhungu wirukanyira ntabwo muzi. Ngo nukuri ngo arankunda nabwatisa ukuntu yagize ivete. Nawe uzabibona. Abarikoze. Yatawe. Abarikoze. Akaseka giye. Reba ukuntu bahuje amavi kugira ngo mwamwanitse nk'igeme. Yego ko mwanzukamo. Ayo nukuri na keza. Ndi mwiza nyine. Reka dukundane. Ntabwo njya nkundana n'abantu. Abantu kandi. Ukundana n'abazabate. Ukundana n'abambara ijipo se. No, njya nkundana reba ibintu muri kwikora. Ibiki? Akira. None se bingize nkawe. Reka sinabo nkawe biryo. Urumva? Akunda Juno. Akunda nde? Juno. Ah, Juno yamaze. Nize kugahoza Shalom rwamagana. Twese ibyo uri kuvuga bya Juno. Ese sinahize. Araruta. Wende. Arakuruta. Ariko mugene. Nuko rero. Nuko rero. Wewe mwandika tugeze muri yakurushishi. Urushishi n'inzovu. Bageze mu cyumba. Urushishi rugenda. Urushishi rwanyu ntabwo rukora gahunda. Ugatondagira ku mugongo w'inzovu. Muze mu gutwi kujya. Ateshe umugongo. Inzovu ati komeza umubiri. Ukongera ugatondagira. Se kutagera nacyo aragenda. Ati ukene. Ukongera ugasanya ugatondagira. Ugakomerezaho. Ukongera ugatondagira ku mugongo. Ukajya mu matwi. Urabyumva urumva bitaryoshye. Nta n'uruhemure. Ngawe byarangiye bite? Ngambo ko twatari turi muri shuti ya mibu yarangiye twari turi kurya ibindi. Ntabwo shaka bino bigo rwose kabisa. Ngaho ubugari mutabumaze. Ubugari urumva iyo mumara nakurya iki nimugoroba. Wisigarije. Ngaho ndi nawe makwibekera. Ninde uri bwandurure? Ninde? Hano ndi kwabona abakobwa bane. Berize kwandurura. Berize agira iki? Byandurure. Mwambonye njya. Wabikwimye se? Ariko sha. Rupo arandurura. Ariko sha nubwo utariye. Abantu ari wariye mwa muri we wariye neza ni. Wabuje watetse. Waba bariye urahaga. Ni wowe wahaze. Nese njye nahaze bo ba. Basi noneho niba utariye ijijishe ugende gukora uko urasoza. Yihorere. Yihorere. Ntabwo ko mama rero. Yewe niko mwadukureze n'abahanura. Umuntu batetse ibintu yabuze ibindi biryo ateka nuko. Si ngibyo byose se. Urabo batetse. Maze none nyumvira we. Hari ibicuruzwa twara tuza mu rugo. Bigeze ubwo iyo tubashije kurya. Bashanga tantine ngo mwashyize n'umunyu mwinshi. Kandi abashaka guhaga. Umunyu mwinshi nyine. Twitaye. Ugakuguruka. Ese biryo wabe. Twarabavuye. Ibiryo bisigaye koko. Ndarya ibiryo bibishye gusa. Umva bino biryo hari ababibuze. Bino biryo muri kuvuga ngo bimeze gutya hari ababibuze. Cyangwa cyo bino biryo. Oya aho ngaho ubushe ku nkingo ariko nawe nabaza uducyuye. Ntabwo kutubwira ukuntu bakanze mbibakize. Kuki muvuze yuko bibishye ari uko muhaze? Imboga duhaze tukongera gusonza mu kanya. Izo mboga zishyira mu ntabwo mwakuvuga ko bibiri. Wari unyibutsa ko umuntu ariye ibyo ni nana. Ntabwo nyine mwagombaga kuvuga mwabyibuhane maze kujya abasha bamubwirana. Mwabyibuhane. Never. Mbese kumuhohotera wabyibyibuhane. Ibi ni nko kugufata ku ngufu. Wonyine se Jojo bari kumeze neza. Meze neza. Naremba meze neza. Ngiye kuryama urumva nimbyuka. Mbyuka nshonje. Twegere kuryama. Mbona twegere kuryama. Uze kutwibutsa. Abantu bahaze bajya kuryama. Hari ikindi se? Shishikara. Shishikara ni ikintu werwa muri. Shuti yarangiye se? Se ko nanjye numva mfite ibitotsi. Guys, turabasezeye mugire ibihe byiza nawe ubutaha twongeye twaje kuri shuti y'abarugo. Murabona ibyo bateguye byinshi. Mugire ibihe byiza turabakunda. Tubwire tugire ibyo dukosora aho twakoze nabi. Mwatubwire mwandike muri comment mutubwire nawe ubutaha yamarire. Ciao ciao.